Twongeye kubasuhuza tubifuriza amahoro y'Imana ndetse no kuyoborwa na Mwuka Wera mu byo mukora, mu byo muvuga, mu byo mureba, mu byo mwumva ndetse n'aho mujya hose. Iyi ni Hope Restoration tubahaye ikaze aho tugiye kubabwira ibintu bine by'ingenzi twakwigira ku mwami Dawidi bikadufasha guhangana n'ibibazo bitwugarije muri iyi si kandi bikanadufasha gukura mu buryo bw'umwuka. Tubibutse ko niba mutarakora subscribe uyu ni umwanya wo kubikora. Tubahaye ikaze. Dawidi ni umwe mu bami bafite umutima n'imyitwarire byanyuze Imana bikazamura amarangamutima yayo kugera aho ubwayo n'akanwa kayo yaturitse, mbonye umuntu ufite umutima nshaka. Aya magambo Imana yayivugiye aragaragaza ko hari ibintu, imyitwarire n'imico bidasanzwe bikwiriye umuntu nyamuntu Imana yabonye mu mutima wa Dawidi bikayinezeza kugeza ubwo isuka amarangamutima yayo iti, mbonye umuntu ufite umutima nshaka. Reka turebere hamwe imico n'imyitwarire bya Dawidi bikwiriye umuntu nyamuntu wuje ubumuntu Imana yakwishimira. Icya mbere, Dawidi yari afite umutima wicuza kandi akamenya no kwihana by'ukuri. Nubwo yaratoranijwe n'Imana ndetse Imana ikanishimira umutima we, ntibivuze ko Dawidi yari umukiranutsi 100% imbere y'Imana. Dawidi nawe yaracumuraga akagwa mu cyaha nk'uko natwe bitubaho. Gusa we yacumuraga yarabimenyaga bikamubabaza akabura amahoro kuko yabaga azi neza ko icyaha yakoze cyababaje Imana kandi ko kirukanye Umwuka Wera muri we. Ibi byaramuhangayikishaga cyane, akikubita imbere y'Imana akayitakambira akayisaba imbabazi kuko yabaga azi neza ko icyaha cyamwambuye iby'agaciro muri we ari Umwuka Wera. Kubura Umwuka Wera kuri Dawidi muri we byamwamburaga umunezero w'agakiza, akumva ko yagiye kure y'Imana, ko Imana itakimwitayeho. Kwihana kwa nyako kwa Dawidi kugaragarira muri Zaburi ya 51 kuva ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa 16. Iyi Zaburi Dawidi yanditse nyuma yo kugwa mu cyaha cy'ubusambanyi, aho yasambanye na Batisheba umugore wa Uriya. Akimara gusambana na Batisheba, umuhanuzi Natani yamujeho aho yarari maze amubwira ko Imana itishimiye ibyo yakoze. Dawidi akibyumva umutima waramuriye maze yikubita hasi agira ati, Mana umbabarire kubw'imbabazi zawe, kubw'imbabazi zawe nyinshi usibanganye ibicumuro byanjye. Unyuhagire rwose gukiranirwa kwanjye, unyeze unkureho ibyaha byanjye, kuko nzi ibicumuro byanjye, ibyaha byanjye biri imbere iteka. Ni wowe ubwawe nacumuyeho, nakoze icyangwa n'amaso yawe. Ati byabereye bityo kugira ngo uboneke ko ukiranuka nuvuga, kandi uboneke ko uboneye n'uca urubanza. Dore naremanywe gukiranirwa, mu byaha nimo mama yambyariye. Unyezeshe ezobu ndera, unyuhagire ndaba umweru ndusha urubura. Unyumvishe umunezero n'ibyishimo, kugira ngo amagufwa wavunnye yishime. Hisha mu maso yawe ibyaha byanjye, usibanganye ibyo nakiraniwe byose. Mana undememo umutima wera, unsubizemo umutima ukomeye. Ntuntekure y'amaso yawe, ntunkureho Umwuka wawe wera. Ati unsubizemo kunezerwa n'agakiza kawe, unkomereshe umutima wemera. Nibwo nzigisha inzira yawe abacumura, abanyabyaha baguhindukire. Mana ni wowe Mana y'agakiza kanjye, unkize urubanza rw'inyama y'umuntu. Nibwo ururimi rwanjye ruzaririmba cyane gukiranuka kwawe. Amagambo ari muri iyi Zaburi ya 51 agaragaza neza ko Dawidi yari azi kwihana kandi asobanukiwe icyaha icyo ari cyo n'uburyo kimutandukanya n'Imana. Nanone arashimangira ko nta wundi Dawidi yari yizeye ko agomba kumubabarira no gukuraho ibyaha bye uretse Imana yonyine ibabarira kandi ikanahana. Icya kabiri twakwigira kuri Dawidi ni ukwizera. Dawidi yari afite ukwizera kurenze. Dawidi yizeraga neza adashidikanya ko Imana ishobora byose kandi mukunda cyane, kitagomba no kumutererana. Ukwizera kwa Dawidi kugaragarira ubwo yari agiye kurwana na Goliyati. Dawidi ntiyigeze ahangayikishwa n'urugamba cyangwa ngo atinye Goliyati. Ikimenyimenyi nuko atigeze yitwaza intwaro ziremereye cyangwa ngo yambare imyambaro iremereye y'urugamba. Yari yizeye neza ko Imana ariyo iri bumurwanirire. Ibi bigaragarira mu gitabo cya mbere cya Samuel ibice 17 umurongo wa 45. Ubwo Dawidi yabwiraga Goliyati ati, wanteranye inkota n'icumu n'agacumu, ariko njyewe nguteye mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo, Imana y'ingabo za Isirayeli wasuzuguye. Ibi biragaragaza ko Dawidi yari azi neza ko urugamba agiyeho atari buri bururwane, kahubwo ruri burwanwe n'Uwiteka Imana ishobora byose. Yizera cyane.
Icya gatatu twakwigira kuri Dawidi ni ukuzirikana ndetse no kwibuka ibyo Imana yadukoreye mu bihe byashize. Iyo tuzirikanye ndetse tukanibuka ibyo Imana yadukoreye mu bihe byashize, bituma turushaho kuyizera kandi tukizera tudashidikanya ko ibikomeye turimo nabyo izabikora kuko wadukoreye ibindi byari bikomeye kurushaho mu bihe byashize. Uku kuzirikana kwa Dawidi kugaragara igihe yari agiye guhangana n'igihangange Goliyati, indwanyi ikomeye cyane. Dawidi yaributse ndetse azirikana uburyo Imana yamufashije kwica intare n'amadubu ubwo byageragezaga kuza kurya intama za se yabagaragiye, maze bimwongeje ukwizera ko Imana nanone iri buze kumufasha muri urwo rugamba rwa Goliyati, cyane ko rudakomeye cyane kurusha urw'intare n'amadubu yarwanye kandi agatsinda abifashijwemo n'Imana ishobora byose. Icya kane twakwigira kuri Dawidi ni ukwihangana ndetse no gutegereza isaha y'Imana ikagera kugira ngo isohoze umugambi wayo. Biragaragara ko Dawidi yamaze igihe kirekire ategereje kandi yihanganye, yemwe anategereje no mu buzima bubi, aho yari umushumba, yarateranwe, yemwe nta n'ukimwibuka. Muri iki gihe Dawidi yamaze ategereje, ntabwo yaheranwe n'agahinda, ahubwo yakomeje kwitoza icyo azaba. Niho yigiye kurwana n'intare ndetse anasenga kurushaho kugira ngo ubwo Imana izaba imuhaye icyo yamuteguriye, izasange yariteguye bihagije akora umurimo wayo neza. Ibi biratwigisha ko natwe mu gihe dutegereje ko umugambi w'Imana usohora ikadukoresha icyo yaduhamagariye, tugomba kuba dukora twiyungura ubwenge ndetse tunasenga kugira ngo ubwo umugambi wayo uzasohora izasange twariteguye tunafite ubwenge buhagije bwo gukora icyo yaduhamagariye neza.